Imana igihe umuntu w'umutoto buriya amazina ya Pazo aba ari ay'amahanzi. Ariko sindumva n'umurongo n'umwe, nta murongo n'umwe numva uvuga Pazo wagiye kwitwa Pazo. Uzi Patrick ikintu bisobanuye? Patrick. Akazina k'agatwiko wowe. Nyine jya ubigumire, Patrick agiye kuba Pazo. Ubundi ni ukuvuga ngo Pazo nyine ni ukugira ngo buri muntu wese abe arizi. Nase Patrick abantu bose ntibarizi? Yego nyine, ariko biba birambuye. Ese wagiye witwa nyine izina ryawe rirambuye kwitwa Patrick? Patrick. Munyemana Patrick. Munyabintu Patrick. Munyabintu ye. Nibyo. None se ni muri munyabintu nyine, gira icyo yibwira. Noneho wowe reba sasa, reka nkwereke. Nyereka rwose. Ubundi reka nkwereke, si ubona dore n'ibivumbi bazigisha abantu, gira akantu muri uriya muhanda bwawe. Tipe nawe afite imodoka nkuru, imodoka nini. Nawe nibageza ngurira akantu mu Kahe kantu se kane ko ari wari undi muri deal yawe? Reka nawe ndigufasha, nimba nkubwiye ngo ndaje gushakira gahunda y'ukuntu uzatereta umukobwa, sibyo? Nawe ugomba gushaka gahunda y'ukuntu ugomba kugira icyo ugira ute, icyo ugezaho. Yego nyine, wari kukagura tukakaganira. Ugomba ko nakwandikira imitambo utaguze se, gira icyo yibwira sha cyangwa reka. Okay, ntari ibi. Jya ubanze kungura, njye nakugura akantu. Kagure nyine. Kaze nkawe. Nushaka kuvuga ngo ngiye kukugurira ububwa. Noneho Nushaka kuyita iy'ububwa, urebe ko nayo noneho ngenzi. Ndebe ko ndi umukwe, yigure nyine, urumva ye? Ariko abantu barasetsa, kagano karagenda kagacuruza butike gafunga, kakabwira ngo nikagure, kakitatsa, ayiwe. Reba noneho akako aka ngaka. Ese kuzanye? Akanoroje. Aka, buretse nkwereke, buretse nkwereke. Uranyereka iki se kuzanye? Oya nibyo, aka umva wakumvise? Azana. Akanoroje, buretse mbanze nkumve niba ari original. Ariko rero ibintu iyanjye ziri he? Akira mwana, akira rwose, dore. Ubu Ni original. Nizere ko utari kumbwira ngo utazakumbwira ngo gusomya. Se telefone ndi kumva naje ubu ntabwo iri buze kuntera inda. Yes. Hello? Salama. Salama, salama, Birunda. Oziri bro. Bimeze bite Kenya? Comment travailler, monsieur? Wacu we, wambaye namba yawe ngo ufite ikintu cyiza nari ngushakaho. Kitu cyiza kikiji? Oya, ntabwo ari ikiji. Ni igiki? Ubu nari mfite umwana aransuye, yambajije Musa, arambwira ngo usigaye ufite gahunda yo gukodesha ghetto. Ah, kiroso nawe nahise namubwira ngo yatanga izi tangazo. Ghetto ndayikodesha, ariko si nyiha abantu nkawe, nyiha abantu barekura amafaranga. Ayiwe, tuge ikibazo cy'ifaranga, ifaranga zabonetse uku ndi kuzitanga kuzitotora ku giti. Ariko ghetto yanjye ifite amabwiriza, nta mukobwa mu byo winjiramo. Ayiwe, tuge ikibazo naje ubu nazanye ni ikizuba zuba kugira ngo yavuye ku wundi mubumbe tagasanzwe aba ku isi. Ngo subiramo ako kantu ngo uzanye? Ubu uzanye ni ikizuba zuba. Ni mwiza wagira ngo ntabwo yari asanzwe aba ku isi, ko aragenda ukamubona neza ararabagirana. Yego ko mana ni ikivejuru. Ikivejuru ameze nk'aba bakobwa bamwe ngo abamarayika bavuye mu ijuru baza bakabona mu isi bakanga gusubiraho batabyaranye nabo, ariho ba Goriyati bavuye. Ase sha uzi uzana ibyo mu ijuru ute kandi ugiye mu Burayi? Ariko nawe ntukange, ibintu byose nje mba mbibara mu kantu kako. Batuvugane rero ubwo urasangayo. Wumva nkubwire. Je namubwiye yuko ghetto ari iyanje, ntabwo namubwiye ko ngiye kuyikodesha, ahubwo agafunguzo wagashyira nk'ahantu munsi y'ibuye, ukambwira ahantu riri. Agafunguzo gashyira munsi y'ibuye. None umbwira ahantu riri, ushyiraho akamenyetso, nanjye ifaranga ndazikohereza kuri telefone. Angahe? Wowe wishyuza angahe? Mane, biraterwa n'iminota umara. Ntabwo neza, amasaha nk'ane gutyo. 16,000. 16? Ayiwe, ntabwo ukatura. 15,500. Kubera n'uwaje ntuzogukenera. Reka nguhe 13. 13, mva, nta kibazo, si amasaha na ni. Urambanira iwacu, ndakuzi, reka. Reka soze gahunda. Reka nze nshunyuguze. Urakoze. Yego, nawe agicucu urumva amasaha ni 13,000, ghetto nkodesha 5000 ku kwezi. Kandika za numbe. Ndagura ikivu. Mbese bari bayohereza ko kuri kunyaka. Ese bagiye kuyaguha kuri telefone? Ubu aka kaji ndi kuri kuvugira ayo magambo, reka njye gushyira urufunguzo munsi y'ibuye sha. Komeza aho ngaho. None se ubwo ngubwo? Ubwo niya nubwo nyine none. Si urebe ukuntu ntwariye akantu nayo nkuguriye, ntacyo uragakuba kabiri. Reka nawe ndagutegerereza hano, reka mbe nicaye aho. Bro, ese kuba wagiye uzindutse nta no kumbaza ngo naramutse neza? Waramutse ute se? Naramutse neza, ariko. None se uri kujya hehe, ko gahunda yo mu rugo nari nzi ko dufite gahunda mu kanya? Ugira ngo se ni ubuhoro? Eh. Ntabwo ari ubuhoro, tante ararwaye. Tante se arwaye iki kandi? Ari mu bitaro se? Nanjye nta makuru menshi mbifiteho, bampamagaye none. Gusa we birabyana bigize bite? Tante ararwaye ntibinampamagare. Ni heza. None se ubu ugiyeyo kumureba? Ngiye kumureba. Umusuhuze pe. Ndamusuhuza. Nanjye ndi kwihutara umuntu ngiye kureba imbere. Ubwo ngubwo nyine ariko ukigera uhita umpamagara umbwire. Ndahita nguhamagara, mu rugo nta n'umuntu uhari. Oya, ntabwo ngiye mu rugo. Okay. Ntabwo ngiye mu rugo. Nta kibazo, ubwo turahura ngarutse. None se tate se ubwo? Oya, ubwo ndaza ndaza kureba ukuntu mwohereza nka 5 kugira ngo Ntari bimeze. Umugurire agasosi. Nakubwiye ibyo mba ahantu heza hatuje. Heza? Ntukagira ikibazo. Sano niho muri dope cyangwa uretse. Doha? Nta kintu utazagukorera, ngiye kukuzamura mu mugongo nkugeze mu rugo udakandagiye hasi. Twebwe indege zacu tuzigendana mu mugongo. Jamo jamo. Aiwe aiwe, uko ni ibi. Ako mana yaje. Uko ntugatite sha. Tukababaje hasi hasi gake. Ako nari mfuye gato, ariko ntago nananiwe. Uretse wowe genda gake. Ibyanje byose ni ugutungurana. Hano ntabajura tugira akirifungurira. Ufite vandarateri? Jewe ubu nakwereka byinshi birimo. Uko kera barangije gukata wikwivuna. Urwanje ni nk'urw'abazungu, ukoraho gakeya. Urabibona? Ubonye ntsinzi? Karibu iwanjye. Ngaho ngwino, ariko tugire vuba vuba dore ndabeshya mbeshye mu rugo. Ubesha mu rugo ngo Nisi. Nakubwiye ko nzagutetesha, nzagutwara gake. Nese shu nane bugira. Ntawe ntaco zitwaye imbere Ubwo no za mu nzu telefone yawe. y'icyumba kimwe. Cyumba kimwe. Nje se mfite imbavu zingahe ku buryo nagira ibyumba bibiri? None se uko uhari? Welcome. Come on baby. Yo. Ko unsuhuza ntabwo nshaka. Ndagushaka Ntabwo wari nyine unkumbuye. ariko. Uko ufite keke wose. Mo bebe. I love you. I love you too. Dore narakubwiye nubwo amadolari ntarayabona neza, ariko iki ni ikimenyetso kikwereka yuko nzotunga idolari. Gacha. Aha. Nuko nyine ngukunda, naho ubundi aka kazu nakinjiramo wagira ngo nakinkoko. Nakiki? Inkoko. Ako ntukansuzugura. Moko niko shwararirimbye aravuga ngo ahari urukundo no hasi yo hajya. Sha nanjye ubwo ninjye yabwiraga ndaharyama. Kuko hano ni hasi. Ugiye kunsuzugura. Kunda ciyubaka ko urabona mfite hano idolari. Iki ni ikimenyetso kikwereka ko Idolari si ibi bisume n'idolari. None se shu. Tubwire. Nyine tugire vuba vuba mbeshye bro ngo ngiye kwa aunty mama ngo ararwaye. Tubwire. Yewe ngo hari ikibazo mfite. None se ubwo Iki. nyine. Tubwire nyine. Uzana protection, turi protege. Niba tutikingira ibyo byo byibagirwa. Nawe umeze nk'aba bana bakirira bombo mu ishashi. Ngo iki? Nje twarakuze mfite ukuntu mbigenza. Ibyo birakureba nkwizeye nte? Indi. Umva nuko. Kurabona ukabona ndwaye sida. Umva mubwire. Wabona waranayivuga. Njewe. Wewe. Ko reba kano kaboko. Akaboko se ni. Ko reba. Imitsi yanje yose irakora. Ubuzira n'ungana nk'abandi bahungu baba bameze gutya. Bariya baba bafata ahubwo ibyo binini. Reka Ko nje ndi muzima mbabarira. Turiporoteje niba tutiporoteje. Ni imbabazi. Ndekura niba tutiporoteje. Reka nkubwire. Turiporoteje. Ariko kwiporoteja ni. Nanjye reka amaguru. Uko papa na mama. Niba icyo ngicyo ari nacyo witwaje, niba tutikingira ntabwo ngura. Ariko ufite inzara. Inzara Banza nkuvura inzara kugira ubanze utuze. Umva, nubwo nshonje ariko Oya, turiporoteje. uko unyumva neza, sibyo? Turiporoteje aha. Oya. Ibyo wakwigira byose. Uko unyumva. Nako banza unanzimanira ibyo kwanza turaba tubitekerezaho. Kanze mbamagara ibironda. Hamagara. Ndebe ko nomutuma Ibyo n'utwo turaba tuntu. tubivugana rwose. Ndebe ko nomutuma n'utwo tuntu akatunzanira. No, kwiporoteje nta kintu bivuze. Kera byobagaho. Nuko abantu ba kera bari bazima ariko ubu Kera ni imirambo yigenga niko mpamvu. Uko nje ndi umurambo. Kamanza nkwiye. Njye mba mbona uri umusambanyi shumwe. Ninde, jewe? Nakubeshya wowe. Ni ukuri kw'Imana. Mbona uri indaya y'umuhungu. Nako ngo na ndaya ngo yinuze. Ubu ni ubumanzi bwanje ngiye kubutakaza kubera wowe. Kubera ko ngukunda. Wese uri njyewe. Ninde? Ni wowe. Uri njyewe. Tukabesha. Sindabikoraho na rimwe. Uretse muhamagare. Amanze nkuzimanira. Ico ni ikibazo c'inzara ndakizi. Abakobwa benshi iyo mutarajya capati canga ibiraha muba mufite inzara n'umutima mubi. Capati urarebye ubona nicyo kintu nyakiriza. Ese Allo. Yes ibiro. Ko nahageze. Ndi muri ya ghetto yanje ya induzi. Umwana arashonje. Ndagira ngo utuzanire ibyo kurya n'ibyo kunywa. Ndanywa cocktail. Cocktail. Utuvangishirizaga cocktail k'imbuto cyangwa kabyeri? K'imbuto. Anje ntubizi se nje nzanywa mitsingi ntago ngorana njewe. Urarya ibiraha bingahe? Ibiraha. Urarya iki? Njye ndya ibiraha. Njyewe Jedibo akuzi ko wanyibagiwe. Nta biraha nshaka. Ni inkoko niba atari inkoko. Musa ntagiteka ibintu by'amaresitora. Ugende urebe inkoko ya 12 ta nkoko. Uzane amaguru abiri gusa. Icatanu 3000. Reka yizane. Kuragira ngo ntange. Arayizana yo. Ko azana inkoko yose batangiye kuvuga ngo ibya protection. Ubu nazana inkoko yose natwe turagirira. Reka. Ubu rero zana amaguru abiri. Haku uzi ko umeze nka ya mbiba yamaze gusinda ikabwira izindi ngo ipusinge ihe ngo nyisambanye njyewe aho ngaho barakubeshye. Buretse ngiye kumutuma. Nurangiza undebere na twa tundi za control shock. Ndi kwanga kubivuga ngo abantu batakumva. Utuzane nka tubiri. 8 uzane 8. Bashobora no kurara. Sawa urakoze. Ko ndatumije. Oya, oya rwose. Bagiye kutuza. Oya, wagize byibagirwa. Subizi ko najya mva kwizima. Akuze abahungu bose banyatse, ubu niwe ngiye kwifungurira. Nyine ndako ndabyumva, naje ndabizi ko nkunda, naje ndakunda. Nuko rero ibaze ariko nkwifunguriye bwa mbere ugahita unterenda cyangwa ukantera sida. Si ubwo naba narifatiye. Nge ntabwo nje ntera inda ntayiteguye. Narifasha ndikomeza shu byihangane. Nitumara kubana nzaguhera. Reba imyaka mfite, sibyo? Nta muntu urandega inda, yewe nta n'umuntu uravuga ngo namusambanyije. Jewe ni wowe wa mbere ngiye kugirira. Ariko ga yewe ndagukunda. Wampaye biso. Wasika. Bezo. Ndaza kuyiguha. Ko ntuga ikibazo. Ubuse ko yatinze. Inde. Uwo watumye. Ngo ntago ari butinde ni hano hepfo. Wabona ari n'imitwe y'abahungu nabibwirwa n'iki. Kandi wabuze ngo nta kintu ndi. Njye rero ndarushye nje kuzuba reka mbe niryamiye. Ubwo naza urambwira. So nta nubwo twaba dusomana. Oya, ntabyo gusomana reka mbe niryamiye. Kuwantu. Ahubwo egera hirya uretse kunyegera kuko twa dustaff ntabwo turagira iki ntabwo turaza. Okay? So uko hari icyo ngutwaye. Ya, unyegera kampe niryamiye. Ayo. Ndekura. Ntakintu umutwaye ntabwo. Ese kuko ibigira nkinka zimwe zigira ibigira nkana zanga ko bazikama. Ndeka igihe ibyangombwa bitaraboneka ndeka mbe niryamiye. Ariko Imana aduhisha ibanga gaye ukiba umuntu wese Imana ijigira guca. Ndeka. Rutuza. Ntuzi iki se? Wagira ngo uri igihehese. Nubwo wambwiye ngo uri imanzi, nta muhanzi Ayiwe! bwawe. No, nta wundi muntu nzi, niwo muntu wa mbere ngiye Rero ngaho tuzi ubu Rero ibintu uri kwikora ni iby'imanzi koko. Ninde? Wowe. Nje nuko nagutinyutse, ubundi nje ntinya Mbona uko abakobwa. ngukunda, niyo mpamvu ndindiriye turiya tuboro ngo nguhe, kandi ntabwo ni rimwe gusa. Nje ntinya Nongera abakobwa. kubikora ari uko twabanye. Ayiwe, ntaco bitwaye. Reka mube nkubwira utuntu hano. Oya, ntabyo. Reka nkwitoshere. Nta tuntu, nta Umwana tuntu. yanje. Uragira ngo nze kugira ibibazo kandi Kubironda we utaramenya. ni uko umutuma watuma atuma bironda. Uracakora iki? Ariko ndaba nuriye umusozi. Ngo warabuze ngo biruhanye ngo irazamutse. Iyo none ndi kubona iri hejuru ya biruhanye. Ewe. Ko Imana abagabo yabahaye ibintu byiza. Ngo Adamu na Eva ngo boriye itunda, nanje ari iri ngiri Edeni ntabwo nayigumamo. No kwemera nkamanuka nashaka nkazaja no munsi yayo. Yawe we, uku yatinze kataza ko sinje ndaba nka wa muntu chéri. Ni karibu, watinze nawe. Ubukingirizo bwawe bwazamutse. Bari kubutangira kuri angahe? Ubukingirizo no kububona se ko ari intambara. Bari kubutangira angahe? Utangiye kwirakaza. Uyu ni chéri wanje. Uramubona? Vana izo njaba se nyine, vana izo njaba. Mugiye kubigenza gute? Yesu. Ko noneho Se bro, ugeze hano? Nginde. Ahubwo se uyu yabaye nyogosenge kuva ryari? Ayo. Nyine. Wowe no. Hano warucucu wowe uraza kunyaka iyo gato kugira ngo uzanemo mushiki wanjye. Ayiwe. Se Uri mushiki wa Birondo? Kuki muhisha imiryango yanyu? Soko utaha ujye. Oya. Mbare kabiri se. None se ku isi umutwara ntabwo wujuje imyaka? Mbare kabiri wasohotse nawe, sohoka, mvira mu nzu. Turakunda. Chéri. Ushobora kongera kurenzaho ijambo rimwe ngakumena umutwe. Kangende. Ni igikapu cyawe, ni igikapu cyawe. Komana koko njyewe nafashe kugira ngo njye muri ghetto nkora umushinga. Kompereza ibintu byanje. Wasohotse ukagenda. Wambaye ibintu byanjye. Wasohotse ukagenda. Cyafashe business ngo ufunguye business ngo nkodesheje akageto ngo nzaya ngahamo abantu bashaka kugira ibyo bigenza, kumbe nanjye birimo birankoraho, kumbe ndimo ndisenyera ngo ndimo ndashaka amafaranga, sister koko. Ejo bazazana chéri.